Kami eso para cose cosa mi si cochongura Kami eso para cose cosa mi si cochongura y mirimo pore y corogota Yeah.
kure gira ubwo ba ngo nawe asakunyumva ijwi ryanjye yatakiye kure gira ubwo ba ngo nawe asakunyumva maze izanyumva vuba umuntu uraguye ku mpinga y'umusozi aranabara maze izanyumva vuba umuntu uraguye ku mpinga y'umusozi aranabara ijwi ryanjye yatakiye kure gira ubwoba ngo nawe asakunyumva ijwi ryanjye yatakiye kure gira ubwoba ngo nawe asakunyumva maze izanyumva vuba umuntu uraguye ku mpinga y'umusozi aranabara maze izanyumva vuba umuntu uraguye ku mpinga y'umusozi aranabara